Bene data bakundwa, nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo, Mwami wacu n'Umukiza wacu. Kubatamenyereye, nitwa Francine Twagiramariya, ndi umumama w'abana batandatu, ndubatse. Tumaze gusangira ibintu byinshi ubwo abatarabibonye abatarakurikiye inyigisho zabanje nabarangira kujya kuri YouTube mukajya kuzirebayo ni Grace Mission Ministries TV niho inyigisho dusangira mwazisanga ubwo rero ubushize twari twize impano z'umwuka wera twari twize igice cya mbere twari twabonye ukuntu impano z'umwuka wera ari 9 ariko zikaba zigabanyijemo ibice bitatu twari twabonye rero igice cya mbere impano zo kuvuga muri zo mpano zo kuvuga twabonye ko harimo impano yo kuvuga indimi impano yo gusobanura indimi n'impano yo guhanura tubona ko Paulo yatugiriye inama yo kwiga yo kwifuza no gushaka no gusaba cyane impano y'ubuhanuzi kubera ko impano y'ubuhanuzi ifite ibintu bitatu by'ingenzi impano y'ubuhanuzi yungura itorero Imana y'ubuhanuzi ihugura itorero Imana y'ubuhanuzi no guhumuriza itorero nibyo bintu bitatu kandi ni ibintu bifitiye umumaro itorero Paulo yavugaga rero ko aho kugira ngo twifuze kuvuga mu ndimi ahubwo twakwifuza impano yo guhanura kugira ngo tugirire umumaro itorero no kuvuga indimi ni byiza ariko nkuko umwuka wera yabiduhaye ngo ni buri muntu wese ngo yamuhaye ikimenyetso kimwerekanaho ni kashe ni nka kashe imana yaduhaye kandi n'umwuka wera ni kimenyetso imana yaduhaye ni kashe imana yaduhaye uyu munsi rero tugiye gukomeza igice cya kabiri ariko mbere yuko dukomeza icyo gice cya kabiri ndagira ngo tubanze dusenge Mwami Imana turi imbere y'ubwiza bwawe turagushima ko dukunda turagushima ko twitaho turagushima ko waduhaye Yesu turagushima ko waduhaye umwuka wera kugira ngo atubere umufasha atubere umujyanama atwigishe atuyobore mu kuri kose kandi ngo umwuka wera ni nka kashe wateye muri twebwe turagushimye rero umwami uwo mwuka wera iyaje muri twe ntabwo aza gusa ahubwo azana n'impano Yakobo yaravuze ngo impano zose nziza impano zose zitunganye ziva kuri data wa twese se w'imicyo ngaho rero mwuka wera ngo nutwigishe iby'impano kandi uzitugabire mwami ntiziryame ngo zisinzire ahubwo zake Ngwino wibwirira ubwoko bwawe ngwino icyo wateguye mwami ugisohoze mu buzima bwabo kubw'icyubahiro cy'izina ryawe mu izina rya Yesu amen uyu munsi rero turakomeza nkuko muri Yoweli igice cya kabiri umurongo wa 28 hari abafite igice cya kabiri umurongo wa 28 cyangwa se Yoweli igice cya gatatu umurongo wa mbere haravuga ngo muri iyo minsi ngo nzasuka umwuka wanjye wera kubifite imibiri byose ngo abasaza abakambwe bazarota abasore n'inkumi bazerekwa ibyo bihe rero ibyo bihe by'imperuka nibyo turimo ubu ngubu umwuka wera ari muri twebwe niyo mpamvu kuba ari muri twebwe izo mpano z'umwuka wera
zigomba kwaka muri twebwe. Pawulo yabwiye Timoteyo ati reka impano y'umwuka wera ikurimo yake. Kenshi hari igihe tuzibuza kwaka, umuntu akagira ubwoba ati semana ni impanura ntibisohore, semana ni ndambika ibiganza ku barwayi ntibakire. Ibintu byose dukorera Imana. Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo umwuka wera azigaba uko ashaka, kandi ngo ni Imana ibikorera muri twebwe. Ni Imana ibikora. Twebwe icyo dukora ni ukuyibera amaboko tukabikora, ariko ibisigaye tubiharira umwuka wera. Nimba yaravuze ngo murambike ibiganza ku barwayi mubasengere, genda ubarambike ibiganza ubasengere. Umurimo wo gukiza ntago ari uwawe, umurimo wo gukiza n'uw'Imana. Nimba hari ijambo Imana ishyize ku mutima wawe rihumuriza, nimba hari ijambo Imana ishyize ku mutima wawe ryo gucyaha, nimba hari ijambo Imana ishyize ku mutima wawe ryo kungura itorero, ritange. Ibisigaye ubiharira umwuka wera. Hari abahanuzi njya mbona bashaka gusohoza n'ibyo bahanuye, cyangwa se uwo bahanuriye agashaka ko umuhanuzi ngo asohoze iby'Imana yamubwiye. Umuhanuzi arahanura, gusohoza ni ukw'Imana. Usengera abarwayi arasenga, gukiza ni ukw'Imana. Dukorere Imana izo mpano tuzikoreshe, duciye bugufi tudashaka kwerekana ko turi abantu b'ibitangaza. Oya, turi abantu basanzwe, ariko Imana ikorera muri twebwe ni Imana idasanzwe, kandi ikora uko ishaka, igakorera n'igihe ishakiye. Niyo mpamvu kenshi kugira ngo kubera ko tuba dushaka kw'ibyubahiro bibi byacu, usanga benshi nyine bahimba, ugasanga bahimbye ibitangaza bitari byo, ugasanga bahanuye ibinyoma. Nimba nta kimana yavuze ceceka, nimba uwo murwayi wamusengeye ntakire, ntago ikibazo ari cyawe. Ikibazo ni ik'Imana, kuko twebwe turakora, ibisigaye tukabiharira umwuka wera. Uyu munsi rero turakomeza twiga ibindi bice bibiri by'impano bisigaye. Turiga impano zo kwerekwa, zo guhishurirwa cyangwa kwerekwa. Turiga n'impano z'imbaraga, impano z'ibitangaza cyangwa se impano z'ububasha. Reka tubanzirize ku mpano zo guhishurirwa. Impano zo guhishurirwa, harimo impano eshatu. Harimo impano y'ubwenge, harimo impano yo guhishurirwa, harimo ijambo ry'ubwenge, harimo ijambo ryo kumenya, hakabamo n'ijambo ryo kurobanura imyuka. Reka duhere ku ijambo ry'ubwenge. Ijambo, impamvu avuga ko ari ijambo ni uko ntago ari ibintu wowe wihimbira, ni ubwenge Imana iza ikagushyiramo. Ubwenge buri amoko abiri. Hari ubwenge kubera experience y'ubuzima, noneho kubera ibintu wagiye unyuramo ukagira ubwenge, ukajya ugira abantu inama ariko ukurikije ubuzima wanyuzemo. Ubwo bwenge rero butandukanye na ririya jambo ry'ubwenge Imana itanga. Ni impano. Ndagira ngo turebe mu gitabo. Igitabo cy'Abami ba mbere, igice cya kabiri, kuva ku murongo wa 16 kugeza ku 28. Ni hariya Salomo acira imanza abagore babiri. Abagore babiri bari indaya, baryamye barasinzira, ngo umwe aryamira umwana we arapfa. Noneho usigaye baramurwanira. Bamaze kumurwanira urubura gica, bajya kuburana ku mwami. Ni muri iyo minsi nyuma yaho Salomo Imana yari imusanze, iramubwira iti Salomo nsaba icyo ushaka. Nta kindi yasabye Imana uretse kuyibwira ngo Mana
ndagusaba ngo umpe ubwenge kugira ngo mbashe gucira imanza zitabera ubwoko bwawe. Imana rero yumva gusenga kwa Salomo imuha ubwenge, irangije iramubwira iti ntago ari ubwenge gusa nguhaye, ahubwo nguhaye n'ubutunzi. Ariko reka dusome uko kuntu impano y'ubwenge yatumye Salomo acira imanza zitabera bariya abagore babiri. Bukeye abagore babiri b'abamaraya basanga umwami bamuhagarara imbere. Umwe muri bo aravuga ati: "Nyagasani, nabanaga n'uyu mugore mu nzu imwe, bukeye turi kumwe mu nzu mbyara umwana. Maze iminsi itatu mbyaye, uyu mugore nawe abyara turi kumwe. Nta mushyitsi wari kumwe natwe. Muri iyo nzu keretse twebwe ubwacu. Ariko nijoro umwana w'uyu mugore arapfa azize ko yamuryamiye. Icyo gicuku arabyuka ankura umwana mu gituza ubw'umuja wawe nari nsinziriye. Amuryamisha mu gituza cye, wa wundi wapfuye amuryamisha mu gituza cyanjye. Mbyutse mu museke konsa umwana nsanga yapfuye. Ariko mu gitondo mwitegereje mbona ko atari umwana wanjye nibyariye." Undi mugore aravuga ati: "Oya, umuzima n'uwanjye, uwapfuye n'uwawe." Uwambere ati: "Oya, uwapfuye n'uwawe, umuzima n'uwanjye." Bavivugira batyo imbere y'umwami. Umwami ayoberwa nyiri umwana. Nuko umwami aravuga ati: "Yemwe, umwe agira ati umuzima n'uwe. Umuzima niwe wanjye. Umuzima niwe wanjye." Umwami ati: "Nimunzanire inkota." Barayimuzanira. Maze umwami arategeka ati: "Uwo mwana muzima nimumucemo kabiri, kimwe mu gihe umwe, ikindi mu gihe undi." Nuko umugore nyina w'umwana muzima wari umufitiye imbabazi abwira umwami ati: "Nyagasani, umuzima mumwihere wimwica, nubwo bimeze mumwihere wimwica, nubwo bimeze bityo." Ariko undi aravuga ati: "Ahubwo bamucemo kabiri, mubure nawe umubure." Umwami ahera ko arategeka ati: "Umwana ntimumwice na hato, mumuhe uriya mugore kuko ari we nyina." Nuko Abisiraheli bumvise uko umwami yaciye imanza, baratinya, batinya Salomo. Baravuga bati: "Uyu mwami aca imanza zitabera." Ni ubwenge Imana yamuhaye. Ubwo bwenge Imana yamuhaye bwatumye abasha gucira imanza bariya abagore babiri. Ingaruka ni iki? Nuko abaturage bubashye Salomo. Abaturage bubashye Salomo. Umwami, umutegetsi uca imanza zitabera arubahwa. Hari n'indi nkuru ariko yo ntago ndi buyisome, muri Samweli wa kabiri igice cya 12 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku wa 14. Ni cya gihe Dawidi yari amaze kwicisha Uriya, arangije atwara umugore we. Imana imutumaho umuhanuzi Natani. Natani ntabwo ari guhita agenda ngo ahite yataka umwami ako kanya, ahubwo Imana yamuhaye ubwenge bwo kwegera Dawidi kugira ngo amubwire ibibi yakoze. Natani mwumvisha ukuntu yamuciriye umugani amubwira ukuntu hari uwo umukene, umuntu ufite ubutunzi bwinshi, afite inka, afite amashya, afite intama, n'undi wari ufite, wari umukene afite akana k'intama kamwe ngo akakaraza mu gituza cye, ngo noneho ngo abonye umushyitsi aragenda aho kugira ngo ajye gusaba wa mukire,
aho arangije aragenda ajya gufata ka gatama ka wa mukene arakica arakarya akazimanira umushyitsi. Ngo Dawidi yumvishe iyo nkuru ngo ararakara cyane, aravuga ati uwo muntu akwiye gupfa. Nuko ntuza umuhanuzi Natani aramubwira ati nyagasani, uwo muntu ni wowe. Nuko Dawidi aca bugufi arihana, amaze kwihana Imana iramubabarira, ariko ingaruka z'icyaha zo zibaho zamubayeho. Imana iramuhanira amubwira iti inkota ntizabura mu rugo rwawe, ntizigera iva mu rugo rwawe. Nuko ariko ubwenge Imana yahaye uriya muhanuzi Natani bwatumye Dawidi abasha guca bugufi arihana, yemera icyaha cye, arihana, asaba Imana imbabazi. Iyo ni impano y'ubwenge Imana yashyize muri Natani. Kuri akuntu Salomo yaciye imanza zitabera azicira bari abagore babiri, ni impano y'ubwenge Imana yashyize yashyize muri we. Ndezimye mpinnye gatoya, impano y'ubwenge ni ubwenge Imana igushyiramo kugira ngo ubashe gukemura ikibazo mu buzima busanzwe kiba gikomeye, ariko noneho Imana ikaguha ubwo bwenge, noneho ugatanga umuti w'icyo kibazo. Indi mpano ni ijambo ryo kumenya. Ijambo ryo kumenya rero harimo ubumenyi butatu. Ubumenyi butatu harimo kumenya ibyahise, Imana ikwemerera iguha ubushobozi bwo kubasha kumenya ibyahise, ukabasha kumenya iby'iki gihe, ukabasha no kumenya ibizaza. Akenshi Imana ikoresha inzozi, Imana ikoresha amayerekwa, biterwa n'impano Imana yaguhaye. Nkanjye akenshi Imana ikunda kuvugana nanjye cyane mu nzozi. Reka turebe aho batubwira iryo jambo ryo kumenya. Reka dusome muri Yohana igice cya mbere ku murongo wa 46 kugeza ku wa 51. Ijambo ryo kumenya, ijambo ry'ubwenge, ijambo ryo kumenya. Yohana igice cya mbere umurongo wa 46 kugeza kuri 51. Filipo abona Natanayeli aramubwira ati uwo Mose yanditse mu mategeko n'abahanuzi bakamwandika twamubonye, ni Yesu mwene Yosefu w'i Nazareti. Natanayeli aramubaza ati mbese i Nazareti hari icyiza cyahaturuka? Filipo aramusubiza ati ngwino urebe, ngwino urebe. Yesu abona Natanayeli azahwari amuvugaho ati dore umwisiraheli nyakuru udafite uburiganya. Urumva Yesu yamenye ko uwo Natanayeli avugisha ukuri, nta buriganya, nta buryarya buri mu mutima we. Ijambo ryo kumenya, parole de connaissance. Natanayeli aramubaza ati wamenyeye he? Yesu aramusubiza ati Filipo ataraguhamagara ubwo wari munsi y'igiti cy'umutini nakubonye. Ataranamugera imbere, Yesu yamubonaga akiri munsi y'igiti cy'umutini. Natanayeli aramusubiza ati Rabi, uri umwana w'Imana koko, ni wowe mwami w'Abisiraheli. Yesu aramusubiza ati mbese
wijejwe nuko nkubwiye yuko nakubonye munsi y'igiti cy'umutini uzabona ibiruta ibyo. Akenshi izimpano izi iri jambo ryo kumenya iri jambo ry'ubwenge mubona ko rihita rihindura ubuzima bw'abantu. Uyu nguyu wahakanaga Yesu avuga ko nta kiza cyaturuka i Nazareti na Tanayeli yahise yizera aravuga ati koko uri umwami w'Abisiraheli. Twabonye ko impano impamvu Imana yaziduhaye nukugira ngo nukungura itorero. Urumva zitwongerera kwizera. Ikindi Pawulo yaravuze ati sinshaka ko mutamenya iby'impano kubera ko impano nizo zerekana Imana nyamana n'ibigirwa mana aho bitandukaniye. Kandi tumaze kubona ko izo mpano iyo mpano yo kumenya umenya ibyahise kera ukamenya iby'ubu ngubu ukamenya n'ibizaza. Ahandi ni reka dusome nanone no muri Yohana igice cya kane dera ku murongo wa 16 tugeze ku murongo wa 19. Ngo Yesu aramubwira ati ni hariya Yesu ngo yiyumvishemo kujya hariya kwiriba hari mu masaha ya saa sita ahahurira n'uriya mugore w'umusamariya kazi. Ariko Imana ivugana n'umutima wawe. Ntabwo ari ngombwa ko tugira ayo mahishurirwa n'amayerekwa. Umwuka wera atuye muri twebwe. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo ntimumutera agahinda. Ntimumubabaze. Aba muri twebwe, avugira muri twebwe, akorera muri twebwe. Hari igihe rero kubwira rya jwi ryongorera mu mutima ntubyumve. Urumva Yesu yiyumvishemo ko agomba kujya aho ngaho kuko yari azi ko hari uwo mugore. Yesu aramubwira ati genda uhamagare umugabo wawe maze ugaruke hano. Umugore aramusubiza ati nta mugabo mfite. Yesu aramubwira ati uvuze ukuri yuko udafite umugabo kuko wari ufite batanu n'uwufite si uwawe. Ibyo ubivuze ukuri. Murumva? Yesu yambwiye ati genda uzane umugabo wawe. Umugore ati shwi nta mugabo ngira. Yesu aramubwira ati wari ufite abagabo batanu n'ufite ubungubu si uwawe. Umugore yibuka ko yagiye asimbura n'abagabo kugeza kuwa gatandatu ati uyu muntu ni umuhanuzi. Nibwo rero wa mugore yatangiye kugenda mu mudugudu ababwira ati nimuze murebe umuntu uzi ibyanjye, umuntu wamenye ibyanjye. Impano zo kumenya, impano zo guhishurirwa akamaro kazo, ibyo twagiye dusoma byose, yaba ririya jambo ry'ubwenge ryatumye Salomo aca imanza zitabera, Abayisiraheli bagira kubaha Salomo no kubaha Imana kuko Salomo yaciye imanza zitabera kubera ijambo ry'ubwenge. Dawidi yarihanye asaba Imana imbabazi kubera ijambo ry'ubwenge ryari riri mu muhanuzi Natanayeli. Ahangaha ku ijambo ryo kumenya uyu Natanayeli wavugaga ku Yerusalemu nta kiza cyahaturuka. Yesu yaramurondoye amubwira ukuntu afite umutima utarimo uburiganya, ukuntu yamubonye munsi y'igiti cy'umutini arizera, yizera Yesu. Umugore nawe ati arihanye avuye mu buraya ahubwo agiye no kwamamaza ubutumwa bwiza avuga ati nimuze murebe umuhanuzi, muze murebe umuntu wampishuriye ibyanjye. Ariko ntago biba ari gushyushya urugamba, ahubwo ni ukugira ngo abantu bagarukire Imana, abantu bave mu buzima bari barimo bagarukira Imana. Kenshi dushaka ngo guhishurirwa ibintu ngo nimero z'inkweto, nimero za telefone. Oya, noneze nimero wa mugandi za telefone zirakumarira iki?
inkovu iri ku mu mugongo irakumarira iki ako nakubwira akakubwira ibyawe ibyaha urimo n'ibiki byose uzagaruka hari n'igihe imana ivuga iti mwana wanjye humura komera ndibuka rimwe ngitangira kumva ijwi ry'imana nari nagiye hari gusenga muri ari amateraniro ya saa sita ku nkuru nziza nari ntwite umwana wa gatatu mana yanjye nari ndi mu ntambara zikomeye numva naniwe numva nihebye numva nta mbaraga mfite zo kuzirwana noneho yari umumama muheruka icyo gihe nta nubwo nongeye kumubona yaraje ankora hano gutya ku mugongo arambwira ati Imana iragukunda ifite imbaraga n'ububasha n'ubushobozi bwo kugira icyo ikora ku buzima bwawe no ku bugingo bwawe ati kandi Imana iragushaka ese ntiranshaka kandi se urabona ntari aha ngaha nyine ngo hoya ngo Imana ishaka kukwigaragaza no kwihesha icyubahiro muri wowe ubwo arambwira ati utwite umwana w'umuhungu n'umubyara uzamwite gutya na gutya ubwo yarigendeye ntago twongeye guhura icyo gihe kuva icyo gihe kugeza uyu munsi namubonye icyo gihe gusa kenshi hari n'igihe umuntu aguhanurira ahubwo ukajya wirirwa umushaka ntago twe tugomba kwirirwa twiruka inyuma y'abahanuzi senga Imana niba ifite ikikubwira izagutuma w'umuhanuzi izakubwira cyangwa nawe igusanga ikwibwirire kuko twese umwuka wera ari muri twebwe avugana natwe atuye muri twebwe akorera muri twebwe noneho rero iryo jambo yambwiye gusa numvishe yarambwiye ngo Imana ngo iraguha mahoro ngo mu bibazo byose ufite ntabwo intambara zarangiye ariko numvishe mfite imbaraga numva ya mahoro koko ndayagize umwana koko nza kumubyara amubyara ari umuhungu nizi ni Imana yari yampaye kumwita ndarimwita urumva Imana yamuhaye ijambo ryo kumenya imuhishurira nyine ko ndi muri izo ntambara zikomeye kandi ngeze ku hahandi ntambaraga ngifite nta namahoro ngifite nuko iryo jambo ryongeye kunsubizamo imbaraga kandi ryo ryampaye amahoro ndatuza ntegereza nihanganye gutabarwa kuva ku mwami wanjye nta mpamvu rero yo kuhimba kuko abantu muri iyi minsi barahimba twabonye ko ngo twerekwaho gatoya duhanuraho gatoya duhishurirwaho gatoya n'iryo jambo tumenyaho gatoya nubwo bwenge na gace gatoya ntabwo rero tugomba guhora twiruka duhatiriza abakozi b'Imana mukozi w'Imana Imana iri kuvuga ngo iki mukozi w'Imana hari igihe Imana ishimo guceceka tugomba rero kuyirekera ubuhangange bwayo kandi nabo bakozi b'Imana tukirinda kubateza Satani kuko iyo uhora umuhatiriza kuko nawe yamenyereye nyine kumva ko ari umuhanuzi ari kunkumura kikunkumura atumva ko Uwiteka avuze niyo mpamvu ubona bibyara iki bibyara abahanuzi b'ibinyoma bibyara iki bibyara abakozi b'Imana biyitirira Imana b'ibinyoma kuko buri yashaka kuvuga ngo Imana yambwiye Imana yanyeretse ntari igihita kwereka kugushobora no guceceka kandi no guceceka kikaba ari igisubizo cyayo mureke rero twe gucumuza abakozi b'Imana kandi natwe twe gucumura puka mugende ushaka Imana nawe izakubwira kuko umwuka wayo ari muri wowe kandi nawe uwo mugabanura ufite izo mpanira yaraziguhaye ahubwo zireke zake amen nkuko nababwiye rero muri iryo jambo ryo kumenya
nababwiye ko umuntu ashobora kugira amayerekwa cyangwa inzozi ngenda kenshi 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 urarota muri Yobu. Yobu igice cya 33 ku murongo kuva ku murongo wa 14 ngo Imana ivuga rimwe ndetse kabiri nubwo umuntu atabyitaho mu nzozi mu iyerekwa rya nijoro igihe abantu bashyizweyo basinziriye ku mariri yabo niho yumvisha amatwi y'abantu igashyira ikimenyetso ku byo yigisha. Kenshi mbo hari inzozi z'umuruho ariko hari n'inzozi zituruka ku Mana. Niyo mpamvu inzozi zose tutagomba kuzisuzugura. Nkanjye kenshi kenshi Imana yajyaga imbwira iti ita ku nzozi zawe, ita ku nzozi zawe. Kuko hari igihe narotaga nkarota nk'ibintu bibi biteye ubwoba, hita mvuga nti ntabwo ari iby'Imana. Ariko hari n'igihe ikwereka ibyo bintu bibi kugira ngo igushurire intambara ufite noneho ubashe kuzirwana. Cyangwa si kanaguhe kurota ibintu byiza, urabona nka Yosefu Imana yamuhaye kurota azayobora abavandimwe be na base na banyina bamwikubita imbere. Ariko hari n'igihe ikwereka ibintu bibi kugira ngo ubisengere, ntabwo ari ibi bikweretse kugira ngo bigusohorereho, ahubwo ibikwereka ibikugose ibikurwanya kugira ngo ubashe kubisengera. Iyo utabisengeye rero bigusohoreraho. Nimba ubonye urose ibintu kabona ari bibi bisengere, nimba ubonye nabwiye ari byiza shima Imana kandi ubisengere kugira ngo Imana izabisohoze. Ahandi ni muri mu byakozwe n'intumwa igice cya 27 kuva ku murongo wa 22 aravuga ngo ariko noneho ndabasabye ngo mushyire umutima hamwe kuko ari nta muntu n'umwe muri mwe uzagira icyaba keretse ubwato bwonyine. Hari ni igihe Paulo yajyaga mu Butaliyani noneho bakagiye ubwato bwabo ngo bukajya buteraganwa n'imiyaga buteraganwa n'imiraba ngo abantu bamara igihe kinini barihebye badafite icyo kurya, bo bari bafite ibyo kurya ariko kubera guhangayika cyane ngo banga kurya. Noneho rero Paulo muri ijoro Marayika w'Imana aza kumubonekera. Niho rero ababwira ati ariko noneho ndabasabye ngo mushyire umutima hamwe kuko ari na muntu n'umwe muri mwe uzagira icyaba keretse ubwato bwonyine. Iri joro nyine umumarayika w'Imana niyeguriye kandi nkorera yambonekeye arambwira ati Pawulo witinya, ni ngombwa ko ugera imbere ya Kayizari kandi Imana ikugiriye ubuntu bwo kugukiriza ubuzima hamwe n'abo mufatanyije urugendo bose. Mareka yamusanze mu nzozi, ni kimwe na cya gihe ntuza Yosefu. Mareka yamusanze mu nzozi aramubwira ati hungisha umwana na nyina. Na cya gihe yabenze Mariya mu rwihishwa, Marayika w'Imana yaramusanze mu nzozi aramubwira ati Yosefu ntutinye kurongora umukobwa umufiance wawe, mufate umurongore kuko umwana twite yavuye mu bushake bw'Imana, yavuye mu mwuka wera. Murumva rero Imana ivugira mu nzozi, ivugira mu mayerekwa. Ariko tugomba gusenga kuko na shitani nawe ari aho ngaho, nawe ngo arishushanya akigira umumarayika w'umucyo, nawe abasha kuzana izo nzozi, abasha kuzana ayo mayerekwa, abasha kuzana ayo mayishurirwa. Niyo mpamvu tugomba gusenga Imana kugira ngo iduhe impano yo kurobanura imyuka. Ni nayo tugiye gukurikizaho kuri iki cyiciro, impano yo kurobanura imyuka. Ndagira ngo tubirebe byakozwe n'intumwa igice cya 16. Bukeye tujyaho basengera duhura n'umuja uragura utewe na dayimoni yungukiraga bashebuja cyane n'ingemu. Uwo akurikira Paulo natwe arasakuza ati aba bantu ni abagaragu b'Imana isumba byose kandi barababwira inzira y'agakiza.
iminsi myinshi agumya kubigenza atyo, ariko Pawulo abonye ko amurembeje arahindukira abwira dayimoni ati ndagutegetse mu izina rya Yesu muvemo, amuvamo ako kanya. Murumvura muda umukobwa ngo yararaguraga, ariko akagenda avuga ati aba bantu na abantu b'Imana isumba byose. Ariko ngo Pawulo ageze aho ngaho yumva arananiwe, nibwo yarakaye umujinya wo mu mwuka, aravuga ati ndagutegetse dayimoni mu izina rya Yesu muveho, muvemo. Uwo muntu nubwo yahanuraga, ariko ntago yahanuraga ahanurishijwe n'umwuka wera, ahubwo ngo yararaguraga, yari yuzuye umwuka wa pito, umwuka w'inzoka. Hari benshi rero baguhanurira ukagira ngo bafite bari guhanura mu izina ry'Imana, ariko bahanura buzuye indi myuka itari myuka y'Imana, niyo atari umwuka w'Imana, atari umwuka wera. Aho ngaho niyo mpamvu ugomba gusaba Imana kugira ngo iguhe guhishurirwa. Kandi kenshi turanabyumva, hari igihe rwose uburi kuvugana n'umuntu ukumva mu mutima hari ikintu kiri, ukumva ufite umujinya cyangwa ukumva uri kumu uri kuduta, uri gushidikanya ku bintu akubwira. Kubera ko dufite umwuka w'Imana, kenshi dushaka ngo kurota ngo Imana ikabiduhishurira, ikabitwereka, cyangwa se ikazana amayerekwa ukabibona. Ariko hari igihe ijwi ry'Imana rivugira muri twebwe ikakubwira uti uyu muntu nyamara ni umubeshyi. Niryo jwi tugomba kuryumvira, ariko tukanasenga tukavuga tuti Imana, ese koko uyu ni umukozi w'Imana nyakuri? Ese koko Mana uyu ni umuhanuzi nyakuri? Iyo usenze ushaka kumenya ukuri, umwuka w'Imana arakugenderera akagusobanurira. Muri uko kurobanura imyuka, abona nkuriya mugore w'umushinemu yabwiye umuntuza umugabo we ati bantuza igihe ba Elisa bakundaga kuhanyura bahanyura, abwira umugabo we ati nyamara uriya mugabo ni umuntu w'Imana. Kenshi tubona abakozi ba shitani gusa, ariko tugomba no gusaba umwuka w'Imana akaduhishurira n'abakozi b'Imana nyakuri, kuko barahari, ariko n'abasekibi nabo barahari. Noneho hari imyuka itatu, hari umwuka wera, hari umwuka w'abadayimoni, hari n'umwuka w'umuntu. Hari igihe umuntu avuga avugishijwe n'umwuka wera, hakaba n'igihe umuntu avuga akoreshejwe nyine n'umwuka w'abadayimoni, hakaba n'igihe yavuga ibye santima. Ukumva uwo muntu uramwikundiye gusa, cyangwa se muramenyeranye, ukumva uburi igihe ukajya umuhanurira ibijyanye n'amarangamutima yawe. Imana rero idufashe, iduhe uwo mwuka wo kurondora imyuka, tumenye umwuka nimba ari umwuka uva ku Mana, nimba ari umwuka uva ku badayimoni, nimba ari umwuka w'umuntu. Kandi ibyo byose kugira ngo tubisobanukirwe, nta handi tuzabikura, nuko tugirana ubushuti n'Imana, nuko tugirana ubusabane n'Imana, nuko tugisenga. Mu gusenga niho Imana iduhishurira, kuko ntabwo ushobora gusobanukirwa ibyo byose utazi ijambo ry'Imana. Abantu benshi rero bashaka gusenga gusa iminota ibiri bikaba birarangiye, nta muntu ufata igihe ngo agende asome ijambo ry'Imana arirye aryuze. Yesu yaravuze ngo nimuguma mu ijambo ryanjye, ijambo ryanjye rikaba muri mwebwe, musaba icyo mushaka cyose. Nituba mu ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana rikaba muri twebwe, ntabwo tuzayo. Tuzamenya umwuka uvuye ku Mana, tuzamenya umwuka uvuye ku badayimoni, tuzamenya umwuka uvuye iby'abantu bivugira gusa babitewe n'amarangamutima yabo.
Tumaze rero kubona impano zo guhishurirwa, tubonye ko mu mpano zo guhishurirwa harimo impano ijambo ry'ubwenge, harimo ijambo ryo kumenya, hakabamo n'impano yo kurobanura imyuka. Ndagira ngo dukomeze igice cya nyuma aricyo cya gatatu, turebera hamwe impano z'ububasha, impano z'imbaraga cyangwa se don de puissance. Izo mpano rero zirimo impano nazo eshatu. Icyo gice kirimo impano eshatu. Impano ya mbere ni impano yo gusengera abarwayi. Impano ya kabiri ni impano yo kwizera. Impano ya gatatu ni impano yo gukora ibitangaza. Ariko nkuko nabibabwiye, kuko Imana ifite ingingo nyinshi kandi mwabonye ko no ku mubiri ingingo ziruzuzanya, izi mpano nazo imwe igenda isobekeranya mu yindi, isobekeranya mu yindi, isobekeranya mu yindi. Tuvuge akenshi nk'abantu b'abahanuzi, nubwo nababwiye ko imirimo y'abahanuzi ari itatu: kungura itorero, guhugura no guhumuriza. Ariko akenshi iyo mpano ikunda kugendana n'ijambo ry'ubwenge, ijambo ryo kumenya n'ijambo ryo kurobanura imyuka. Usanga kenshi ibyo bintu biri hamwe, bigenda byuzuzanya. Muri Mariko igice cya 16 kuva ku murongo wa 17 n'uwa 18 haravuga ngo: kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi: bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, kandi nibanywa ikintu cyica ntacyo kizabatwara na hato, bazarambika ibiganza ku barwayi bakire. Iyi ahangaha ni ibimenyetso bizagendana n'abizera. Twese abizeye Yesu nk'umwami n'umukiza, iri jambo ni iryacu. Ariko noneho hari impano yo gukiza indwara. Ushobora kugenda umwana wawe arwaye ukamuramikaho ibiganza rwose ukamusengera agakira. Njyewe njya mbikora, y'abana banjye barwaye ndabasengera, n'iyo umutware wanjye arwaye murambikaho ibiganza nkamusengera, kandi nkabona birakora, nkabona arakize. Ariko noneho hari impano yo gusengera abarwayi. Akenshi nk'izo mpano hari igihe Imana iguha umwihariko, wenda ikaguha, hari uwiha wenda gusengera ibimuga bigahaguruka, hari uwo iha kwirukana abadayimoni, hari uwiha gusengera za kanseri, gusengera sida, ukaba ufite uwo mwihariko. Kandi uko ugenda watse impano Imana ikurimo, Imana igenda ikwereka umwihariko wawe. Ibyo byose bigendana no kwizera. Nababwiye ko impano zigenda zuzuzanya. Izi mpano, impano yo gukiza indwara, impano yo gukora ibitangaza, nazibira byose byo guhanura no kwerekwa no kugira gute, byose bigendana no kwizera. Ngo ntabwo umuntu utizera ashobora kunezeza Imana. Nta n'ikintu ushobora gukora mu bwami bw'Imana udafite kwizera. Kwizera nicyo kintu umuntu wese mu bwami bw'Imana agomba kuba afite. Reka dusome ibyakozwe n'intumwa igice cya 8 duhere ku murongo wa 5. Ngo Filipo aramanuka ajya mu mudugudu w'i Samaria ababwiriza ibya Kristo. Ikintu cya mbere, mbere yo kubasengera ngo bakire indwara, bakire ubumuga, ugomba kubabwira ibya Kristo. Ugomba kubabwira ijambo ry'Imana, bakizera ijambo ry'Imana. Kuko twabonye ko ijambo ry'Imana ni imbaraga.
Abaho benshi baraterana bumva ibyo Filipo avuga n'umutima uhuye bamwitayeho. Bumvise kandi babonye ibimenyetso yakoraga. Kuko benshi muri bo bari bafite abadayimoni babavamo basakuza cyane n'abari baremaye n'abacumbagira benshi barakizwa. Haba umunezero mwinshi muri uwo mudugudu. Muri uwo mudugudu rero hari harimo n'umumajisiye witwaga Simoni. Dutangira Pawulo yaravuze ngo kera mwajyaga mu bigirwamana, mwajyaga mu bapfumu, mwajyaga kuraguza, mwajyaga gushaka intsinzi mu bitari imana, mu bigirwamana. Aha muri uyu mudugudu rero naho hari umumajisiye, hari umupfumu. Uwo mupfumu ni we wababeshyaga nyine akagira umuntu ko bakuvura kimwe ariko bakagusigamo ikindi. N'uyu mumajisiye rero nibyo yakoraga. Uwo mukonikoni witwaga Simoni wabaga muri uwo mudugudu agatangaza ubwoko bw'abasamariya akiyita ukomeye. Baramwumvaga bamwitayeho bose abakomeye n'aboroheje bati uyu muntu niwe mbaraga y'Imana yitwa ikomeye. Kuko ari we babonaga bumvaga ko nta yindi Imana ihari uretse Imana uwo mupfumu akorera, uwo mukonikoni. Ariko Filipo ahageze abereka Imana nyakuri yariyo, abereka itandukaniro ry'Imana abakonikoni bakorera n'Imana intumwa zayo zikorera, Imana nyamana, Imana y'ukuri. Icyatumaga bamwitaho ni uguhereye kera yajyaga abatangarisha iby'ubukonikoni bwe. Ariko bamaze kwizera ubutumwa bwiza Filipo ababwira bw'ubwami bw'Imana n'ubw'izina rya Yesu Kristu barabatizwa abagabo n'abagore, na Simoni ubwe aremera, nawe aremera arabatizwa. Iyi mbaraga z'Imana zigaragaye n'abo bakonikoni baravuga bati mu n'ukuri hariho Imana. Abantu bakava mu bitagira umumaro, bakava muri bya bigirwa mana, bagahindukirira Imana kubera imirimo n'ibitangaza byayo. Ariko se muri iyi minsi ahubwo bamwe bajya gushaka utwo duti tw'abamajisi. Dufite Imana ikomeye. Mureke twe gucana umuriro utari wo. Umuriro w'umwuka wera arahagije kugira ngo indwara zikire, kugira ngo ibimuga bihaguruke, kugira ngo icyubahiro cy'Imana kigaragare. Mwabonye ko bari abana ba Aroni bacanye umuriro utari wo, Imana irarakara irabica. Mureke natwe twe gukomeza gukurakaza Imana. Ntabwo Imana ikeneye ko tuyifasha. Nimba wasengeye ikimuga kikanga guhaguruka, bireke, kuko umurimo ntabwo ari uwawe, wo uri igikoresho cy'Imana. Imana idufashe. Muri iki gice cya gatatu rero, uretse iyi mpano yo gusengera abarwayi, mu gusengera abarwayi harimo no kwirukana abadayimoni, harimo gusengera impumyi zigahumuka, ibipfamatwi bikumva, ibimuga bigahaguruka. Noneho harimo indi mpano, impano yo kwizera. Hari ukwizera uku gusanzwe, kuriya twizera Yesu tugakizwa, kuriya twizera ijambo ry'Imana. Ariko hari ukundi kwizera Imana ishyira mu muntu, ni Imana ikugutiza kugira ngo ikore igitangaza mu gihe runaka. Uko kwizera gutandukanye n'ukwizera dusanzwe tubamo gusanzwe, ni ukwizera kudasanzwe Imana ishyira muri wowe kugira ngo ibitangaza bikoreke, ibitangaza bikoreke. Hanyuma indi mpano iri muri icyo gice
ni impano yo gukora ibitangaza. Impano yo gukora ibitangaza. Murabona nka kuriya kuntu hariya mu kuva igice cya 14 Mose kuriya kuntu Imana yamubwiye iti ni iki gitumye muntakira bwira Abisiraheli bakomeze bagende. Mose akarambura ya nkoni hejuru y'amazi, amazi agacikamo kabiri, hanyuma Abisiraheli bakabona inzira. Iriya Mose yari afite impano yo gukora ibitangaza, ariko impano yo gukora ibitangaza ijyana na ya mpano yo kwizera Imana itanga kugira ngo inyanja ibashe gucikamo kabiri. Cyangwa nka kuriya Petero yagiye Yesu yamuhamagaye akagenda hejuru y'amazi, iriya nayo ni ibitangaza. Kuriya Yona yamaze iminsi itatu mu nda y'urufi ntapfe, biriya ni ibitangaza. Kuri iyi nkoni ya Mose yahindutse inzoka, biriya ni ibitangaza. Ibitangaza ni byinshi cyane. Yesu yaravuze ngo nimugira kwizera kungana n'uko akabuto ka sinapi. Niyo waba ufite kwa kwizera uku nguku kugenda gukura uko umuntu asenga aba mu ijambo ry'Imana, wabwira umusozi ngo mve imbere ugende. Nenda kurangiza, twize ko hari impano z'umwuka wera 9. Muri izo mpano z'umwuka uko ari 9, twabonye ko zirimo ibice bitatu. Igice cya mbere twabonye ko ari impano zo kuvuga cyangwa se don d'expression. Muri izo mpano zo kuvuga hakaba harimo impano eshatu. Twabonye ko harimo kuvuga indimi, harimo gusobanura indimi, hakabamo no guhanura. Igice cya kabiri nacyo kirimo impano eshatu. Harimo ijambo ry'ubwenge, ijambo ryo kumenya, n'ijambo ryo ku na n'impano yo kurobanura imyuka. Igice cya gatatu tubonye ko naho harimo izindi mpano eshatu: impano yo gukiza indwara, impano yo kwizera, n'impano yo gukora ibitangaza. Ndagira ngo rero nsozere, turangirize ku byakozwe n'intumwa igice cya 14 duhere ku murongo wa 7. Pawulo akiriza ikirema i Lusitira. I Lusitira hariho umuntu wafutse aremaye ibirenge, ntabwo yari yarigeze atambuka. Uwo yumvise Pawulo avuga nawe amuhanze amaso, abona ko afite kwizera kwa muhesha gukizwa. Nta kintu Imana ishobora gukora udafite kwizera. Umugaragu w'Imana agomba kuba afite kwizera, ariko n'ushaka kwakira icyo gitangaza agomba kuba afite kwizera. Icyo kirema rero ngo Pawulo yaracyitegereje ngo abone gifite kwizera ngo cyabasha gukizwa. Avuga ijwi rirenga ati, byuka uhagarike ibirenge byawe weme. Arabaduka aratambuka. Abahateraniye babonye icyo Pawulo akoze bavuga ijwi rirenga mu runyarukayoniya bati, Imana zatumanukiyemo zishushanyije n'abantu. Maze Barinaba bamwita Zewu na Pawulo bamwita Herume, kuko ari we warushaga kuvuga. Nuko umutambyi wa Zewu, ariyo yari ifite urusengero rwayo imbere y'umudugudu, azana amapfizi yambaye imyishywa ku irembo ry'umudugudu, ashaka gutamba ibitambo we na rubanda rwari ruhari. Ariko intumwa Barinaba na Pawulo babyumvishe bashishi muri imyambaro yabo, baturumbukira muri rubanda bavuga ijwi rirenga bati,
mwabagabo mwe ni iki gitumye mugira mutyo natwe turi abantu buntu tumeze nkamwe kandi turababwira ubutumwa bwiza ngo mureke ibyo bitagira icyo bibamarira muhindukire muhindukirira Imana ihoraho yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose ari nabyo yabakundiye amahanga yose mu bihe byashize kugendera mu migenzo yayo ariko ntiyarekeraho itagira icyo kuyihamya kuko yabagiriraga neza mwese ikabavubira imvura no mu ijuru ikabaha imyaka myiza ikabahaza ibyo kurya ikuzuza imitima yanyu umunezero ayo magambo yabo atuma rubanda batuza ariko bigoranye bityo bareka kubatura ibitambo murumva abantu bakoresha impano imana yabahaye byukuri uwakira igitangaza agomba kwizera ku imana ishobora kugira iki mukorera na nintumwa iyo zimaze gukora ibitangaza ntago zigomba kwigira abantu bibitangaza imana yonyine niyo mana nyiribitangaza imana yonyine niyikomeye niyisumba byose kandi yaravuze ngo icyubahiro cyanjye sinzagihundi nimba imana idukoresheje iby'ubutwari nimba imana idukoresheje ibikomeye icyubahiro kigomba kuba imana urumva aba bantu babonye iyo mirimo n'ibitangaza bibaye batangira kuramya Pawulo na Barinaba ariko Pawulo na Barinaba bari bafite ubwenge bw'Imana barashishi muri myenda yabo bate namahano namahano ni Imana yonyine ikwiye gutambirwa ibitambo ni Imana yonyine ikwiye kubahwa ni Imana yonyine ikwiye gupfukamirwa bati ibyo bintu mukora ni ibizira nta muntu uramye undi natwe turi abantu nkamwe Imana rero iduhe kugera ikirenge mu batubanjirije dukora umurimo w'Imana duciye bugufi dukora umurimo w'Imana dufite ubwenge njya mbona abantu basengera abagore bakabakobeta hasi muhari yakagarama bakamworosa cyakora ako bira bintu mana yanje ntarimo no kubura ubwenge cyangwa ugasanga umuhanuzi arahagurutse agiye guhanurira umuntu umugabo waraho abana be baraho ni kuri televiziyo ndindira amateraniro narangira umuhamagara uti hari iki Imana yakumbwiye ntabwo ari ngombwa kumushyira ku karubanda kandi izo mpano ubushize narangirije kuba mu Bakorinto ko izo mpano zose ari nziza ariko ikiruta ibindi ni urukundo hanyuma ndasoza mbwira abo bantu Imana yahaye izo mpano haraho tugarukira twerekwaho agace duhanura igice tugira ijambo ry'ubwenge ho igice tugira ijambo ryo kumenya ho igice twemere ko turi abantu nk'abandi niko Pawulo yabwiye bari abantu bashakaga kubaramya no kubatambira ibitambo babahinduye Imana nurangiza gukora umurimo w'Imana uce bugufi ubwira Imana uti ndagushimye mwami wanjye icyubahiro ni cyawe wihesheje icyubahiro mu barwayi wihesheje icyubahiro ibibazo birakemuka mwami wanjye shimwa kandi uhabwe icyubahiro dufite imbaraga zimira izindi igihe Imana yabwiraga Mose ngo najye kwa Farawo yarambwiye ati se mana ubwo Farawo kugira ngo yumve ibyo mvuga nzabigenza noneho Imana iramubwira iti uzafata inkoni ya Aroni afata inkoni ya Aroni ayirambika hasi ihinduka inzoka abakonikoni bo kwa Farawo nabo ibiza ya Farawati murambika bazirambika hasi bamaze kuzirambika hasi nazo zihinduka inzoka
na Satani afite ubushobozi, afite n'abakozi. Ariko itandukaniro ni irihe? Inkoni ya Mose yamize za nzoka zose, ubutware, ububasha bw'Imana, imbaraga z'Imana biri hejuru y'ububasha bw'umubi. Niyo yakwishushanya, niyo yakwiyoberanya, niyo yakora ibitangaza by'ibinyoma, ariko hejuru hari imbaraga z'Imana. Abigana rero ari nabigana indimi, ntabwo twese tuzavuga mu ndimi. Hari impano icyenda, muri izo mpano icyenda hari impano Imana yaguhaye. Buri muntu afite ikimenyetso Imana yamushyizeho. Ugasanga umuntu ari kwigana indimi kubera iki? Wenda yaguhaye kurota, wenda yaguhaye ijambo. Imana rero idufashe, Imana iduhe kuyikorera dutinya, Imana iduhe kuyikorera twuzuye ubwenge bwayo, Imana iduhe kuyikorera duharanira icyubahiro cy'izina ryayo. Ndarangije ariko ndasoreza mu Bakorinto ba mbere igice cya 13. Aravuga ngo nkiri umwana muto, kuva ku murongo wa 11. Nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, ngatekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Icyakora none turebera mu ndorerwamo ibirorirori, aberekwa berekwa, ntago berekwa neza, berekwa igice. Turebera mu birorirori. Ariko icyo gihe tuzarebana duhanganye mu maso. None menyaho igice, herekwa igice, ngahanura igice. Ariko igihe nzamenya rwose nk'uko namenywe rwose. Ariko noneho hagumyeho kwizera, ibyiringiro n'urukundo, kuko uko ari bitatu ariko ikiruta ibindi ni urukundo. Ubushize twabonye ko guhanura bizashira, byose byose bizarangira, hasigara urukundo. Kubera iki? Kubera ko Imana ni urukundo, kandi Imana ni Uhoraho, ni Uwiteka. Noneho ngo hari ibindi rero bitatu nabyo bigumaho: kwizera, ibyiringiro, urukundo. Ariko ikiruta ibyo byose, ikiruta kwizera, ikiruta ibyiringiro, ni urukundo. Mana yanjye, sha urukundo. Imana iduha urukundo. Umwuka wera yuzuza urukundo muri twebwe. Kuko icyo twakora cyose, niyo waba ufite izi impano zose, ukajya ubwira umusozi ngo mvi imbere, ukava imbere, ugacamo inyanja mo kabiri nka kuriya Mose yabikoze, nta rukundo, ni ubusa. Izi mpano rero Imana yaziduhaye kugira ngo twungure itorero, reka tuzikoreshe turi mu rukundo, reka tuzikoreshe twuzuye ubwenge bw'Imana. Kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo mbese muri mwe hari ubuze ubwenge? Nabusabe. Nimba nta n'ubwo ufite, ubusabe. Ndarangije rero, Imana y'amahoro ibagirire neza, kandi mureke impano Imana yashyize muri mwebwe zake. Nitwe tugomba kuzireka zikaka, iyo uziretse zirasinzira. Kadusenge. Mana tugushimiye iri jambo, urikomeze mu mitima yacu. Mwami udushoboze kuba
abakozi bawe, tugendane nawe twiyoroheje, duciye bugufi, dukiranuka, dukunda kubabarira, kugira ngo ubwami bwawe bukomeze bwamamare kandi n'icyubahiro cyawe gikomeze kigaragare. Nsengeye abarwaye mwami kugira ngo bakize, nsengeye abarushye n'abaremerewe kugira ngo baruhure, nsengeye abatentebutse, abacitse intege kugira ngo basubizemo imbaraga, amava asukuma mwami uyakomeze, amaboko atentebutse uyongereremo imbaraga, mu izina rya Yesu, amena.